Gerwa. Ye. Bimeze bite ko Njye rero- kushubikana? Njye uyu mugore dufitanye ikibazo, sibyo? Eh. Naremeye, sinireba ndasahinda cyangwa ngo nteze induru. Hagarara hamwe. Nge yego, ni umugore twarashakanye, urabizi, kuva muri zanwa ziba ukumva. Noneho tuba tugira umugisha n'amahirwe, habonetse iki? Akaraka. Twafatikanyaga iki? Imirimo zo mu rugo, haba guhinga, haba gukora ibiki. Rero ndavuga ibyo byose ngenza nambikwa, urongera kumpigika ndagusanga. Gerwa. Yego. Umenye ko ndi umuyobozi. Guma hamwe. Ndavuga nti rero izi mirimo ni njye wirirwaga ndi guhinga. Dore uyu mwana bamutumye inyungu, wari uzi ku ruzi nzi uwo yari agiye kuroga umwana. Umwana ararwaye, arwaye. Abakanagiye mu Urwaye. Mu mufatangwe. Waravunitse? Yego, rwamushikiye. Mubwira ikintu cyakuba. Yakandagiye mu mushubu guturuka munsi y'ikirenge Uretse guhinguka gato mu ndi mukuru mwitako. arivugira. Byagenze bite? Uko mbikubwiye niko bimeze rwose. Waretse zuba kambwira muzehe. Uyu mwana rero dore afite n'ubumuga bwo kutavuga. Gerwa. Avuga agashaka. Waretse zuba kamvugisha. Zuba, wabaye ikiragi? Hari ubwo izi saha ari zo kuvuga. Wavunitse ute? Wavunwe n'iki? Urumva hari ahantu bari bejeje voka, noneho ubwo sinzi ukuntu papa yaciyeyo nyine abasabye baramwima, arambwira ngo nzajye kumwibira. Ndamanuka mu giti nyine nikubita hasi ndavunika. Weho. Wari Ntayo. wuriye igiti ugiye kwiba voka? Hari weho si hari nyoko ya. Wabitumwe na papa wawe? Wabitumwe na Gerwa. Nge. Reba hano. Yego. Watumye umwana kukwibira voka. Uyu mwana ahuje Ari na nyina. bakuvunikira. Barihuzaga bagahimba ibinyoma kugira ngo bampapire. None se Zuba, bacurike. mufite mituweli? Gerwa. Eh. Urimo urabigenza ute? Nta kibazo rwose. Wagumye hamwe? Ntacyo, ndi hamwe.